Uranira sari ry'akaboko kamwe wa mugabo. Ntasoni. Salute zagutya niza abapolisi n'abasirikare. Njye intwaye niyo abakoze mariage. Abakoze mariage nimugoroba we. Ese ubundi ubwo umuntu usa nka umuntu umeze gutyo ubundi ubwo wakoze mariage n'umuntu umeze. Wasagwa ashatse wa mugore usa nka vidanje cyangwa godoro zisa mu muhanda. Ushatse kuvuga iki ubwo? Njyewe umugore wanjye uramuzi. Tugende kukwereka umugore njye nashatse umugore w'umuzungu. Hasi kuvugira hehe. Abazungu ni kesha mukorogo cyangwa ikindi? Tugende we mukwereka. Njye nshaka abazungu gusa. Mbona umushiri wawe nta modoka afite. Ariko nkuko nayi njya nkuko nasize mu rwego z'amasani zanijimba kucyambika ikanzu. Yarasa n'amako yabafite nta mutwe yabafite. Umutwe w'ikisabu abanyarwanda bundi babaye batuzabagire njye umutwe nawusize mu buriri uryana uruhuka kubera ibintu byinshi baba bakora zanijimba kucyambika ikanzu. Nijya kumugurira ingofero nzajyana umutwe ikimbana cy'insiga kiruhu. Igihe kibako. None se abakobwa bacu ko bafite inda nini kandi ukaba bafite none. Reba umwana sha. Reba umwana iki ni icyuma. Uyu yirwa kimba arakora afite mu nda ze ureke byari byo wanyu ufite inda wajya babiryo gusizi gusa. None se mbona nta kabuno afite kandi ngomba imbere naho nta. Akabuno nuko utari muhareba neza. Afite gwete niba yita gwete. Manimba sha urayibona. Iki ni icyuma. Kibako none se abakobwa bacu abanyacyaro nkambara nawe yambaye ibirenge. Yambaye ibirenge gute? Inkweto ziragenda akava cya hafi agakata nazisize muri garderobe zituje. None utahanzaza umuzani. Iki none se ibirenge byiwe ni ikizeru ko mbona ari ikizeru yahagaze hejuru. Ikizeru gute? Nani muri sina kuvuga ko umugore ukoranye na technology. Uyu ni umuzungu wemewe ureke babyara inyarwanda byo ahubwo reka mureke nigendere ndumva bijyanye. None se ahubwo kugiye utacyo cyawe. None ariko abanyacyaro mwawe njyewe ndagenda mu modoka yanjye. Ngende mu modoka imwe na sheri wanjye ngiye gutega imodoka. Ubwo se dukoze bisi. None bivuze ngo uramutwara ku rutugu cyangwa uramutwara mu mbere. None njyewe ndagenda mu modoka yanjye. N'umugore aze mu modoka yanjye. None tugende twubahirize ya gahunda ya mbere y'amahoro. Sawa sawa.